Ye, ubwo nibyo. Ya, bakunzi bacu, nk'uko mubizi ni umuhungu wanyu Emerson Nyambo, abari iburengerazuba, iburasirazuba, amajyepfo, amajyaruguru, mwese turabasuhuza, n'abari mu mujyi wa Kigali, abaturanyi bacu bari mu Burundi, Bujumbura, DRC, umuntu wese udukurikirana umunsi ku munsi ushobora kumva Ikinyarwanda, abadukunda namwe mutwereke urukundo, turabishimira. Kuri kamera zacu muri kuhabona umwari mwiza cyane, ntabwo ndi bwongere kumuvugaho cyane. Abantu bakunda gukurikirana Nyambo TV mumaze kumumenya. Bimeze bite? Meze neza. Meze neza. Wakibwira abadukurikirana nk'umuntu ukubonye bwa mbere? Ok, ku muntu mbonye bwa mbere, nitwa Uzayisenga Angelique, ntuye Kimironko. Angel, Angel, umeze neza? Meze neza. Ubwo twaganiraga tutagiye muri byinshi, hari ikiganiro twavuzeho ku kintu kijyanye n'ubuzima wanyuzemo, ubuzima butoroshye, ubuzima buri hard, ariko ubinyuramo neza, ubitambukamo. Hari aho twasubikiye. Wowe utararebye igice cya mbere, nakurarikira ngo mbere y'uko ufungura iki kiganiro ukaba wari ugiye kukireba, gikansaringe, ugende urebe igice cya mbere kugira ngo urusheho gusobanukirwa. Angel, Oui. reka dukomerezeho, bwire abadukurikiye ubuzima bwawe mu buto bwawe bwari bumeze gute? Ubuzima bwanjye mu buto bwanjye bwari bugoye cyane. Bwari ubuzima nyine butanyoroheye. Nahuriyemo na byinshi ibingora, ibinca intege. Ni nk'ibyo buri wese ahura nabyo. Ntabwo ari ibyo buri wese ahura nabyo, kuko njyewe ubwanjye iyo mbitekereje, bituma nibuka byinshi. Bituma wibuka byinshi. Ibyo byose nibyo navuze ngo tugaruke. Burya ubuzima umuntu anyuramo ushobora kubuganiriza mugenzi wawe, bukaba bwamwubaka se cyangwa se bukaba bwamusigira isomo kugira ngo nawe atazagwa muri uwo mutego. Wasobanurira abantu ese ubwo buzima buri hard wanyuzemo n'ubuzima bumeze gute? Ya, ubuzima nanyuzemo, nabutangiye nkiri mutoya, nkiri mu myaka 7, niga muri primaire mu wa mbere. Ubuzima bwanjye rero nabutangiriye mu wa mbere primaire, bugoranye cyane. Buri hard. Ya, buri hard cyane cyatari. Ubwo ngeze muri segonderi mpura n'ubundi buzima noneho nabwo bukakaye. Bukakaye. Urumva primaire ho wenda nageragezwaga n'uwari uncle wanjye. Nk'abantu twaganiriye ubushize narabibabwiye ukuntu Barabirebye. byagenze. Barabizi. Ariko noneho bigeze muri segonderi noneho biba hard cyane, biranarenga. Ok, mpere ku bwa segonderi. Guhera ku bwa segonderi, kuko ku bwa primaire twabivuzeho mu gice cya mbere cyabanje. Tubwire wenda se n'ibya primaire waza kubigarukaho, ibyo ubona narabivuze. twasimbutse, ariko njye ku bwanjye ndumva wahera ku buzima bwa segonderi, umaze kumenya ubwenge, umaze kuba inkumi, watangiye gupfundura amabere, byari bimeze bite? Ya, ubuzima bwanjye bwa segonderi buragoye, buragoye. Nageze mu wa gatatu segonderi, urumva narigaga hari Igitarama kuri APARUDE. Wow, muri APARUDE. Nza guhura, marraine wanjye icyo gihe yaje gupfa, nza guhura n'umuntu ngiye gushyingura marraine wanjye, wasaga nkaho akuze cyane, tuza kumenyana, ariko atari ibintu bya hatari nyine bikomeza, ariko akajya anyitaho. Ubwo nyuma yaho nyine aza no kunsura mu rugo, ariko mu rugo nyine ntibabitindeho, bari ba bantu nyine batajya bita. Ku buzima bw'umwana cyane. Muzehe ntabwo twajyaga tuvugana cyane. We niyo yageraga muri salo, abana bose bahitaga Mwese birukanka. mwarikangaga kuba Bose byumva bahitaga birukanka mu cyumba. Amatsiko n'indi navuga ngo ni part two. Bashobora kwibaza ngo ese wavuye kwa oncle wawe, icyo ni cya gihe oncle wawe yari amaze gupfa, usubiye mu rugo kwa mama na papa? Twakomeza. Ubwo icyo gihe navuye kwa oncle wanjye, nsubira mu rugo kwa papa na mama, barandera. Noneho ubwo tugeze mu kurerwa n'ababyeyi. Ababyeyi banjye barandeze, bandera nyine mu buzima bwabo uko bari bishoboye. Ndiga, ndarangiza, njya muri segonderi. Ubwo buzima bwose nabunyuzemo bukomeye. Ngeze muri segonderi noneho, aribwo noneho byabaye ibya nyabyo, nza guhuriramo n'ibibazo. Gerageza ubu, feel free, tubwire ibyo bibazo byari bimeze bite, birakomeye. Ubwo ni ukuvuga ngo nk'uko nari nabibabwiye, naje guhura n'uwo muntu, turakundana, ariko we yasaga nk'aho anduta. Ubu byaje kugeraho mvuye gushyingura marraine wanjye, nibwo yampamagaye, arambwira ati se, nta telefone nari mfite, yampamagaraga kuri telefone y'umushuti wanjye. Arambwira ati: "Se waje tugahura nkaguha pole?" Pole yabaye pole. Naragiye, ndamusanga nk'umuntu nyine wapfushije marraine. Icyo gihe yampaye inzoga, ndasinda. Bwari ubwa mbere kandi? Bwari ubwa mbere, bwari ubwa mbere. Uwo oncle wanjye nubwo yajyaga abigerageza, ariko we ntabwo yari yakabikoze cyane ku buryo navuga ngo, kandi we yanabikoraga wenda hari ukuntu yabashije kungenza kugira ngo wenda ntumve ububabare cyane. Ariko noneho uwo nguwo we yabikoze bya nyabyo. Bya nyabyo. Bya nyabyo cyane. Ubwo narasinze, arancyura, arandarana. Icyo gihe nari mfite imyaka 17. Arandarana. Muri iryo joro nibwo yamfashe ku ngufu. Wowe wari ufite imyaka 17? Ushobora kuba wakibuka umwaka ibyo bintu byabayemo? Byabaye mu kwezi kwa karindwi, ku itariki 20 z'ukwa karindwi nibwo byabaye. Byabaye mu kwezi kwa karindwi? Ku itariki 20, 2015. 2015. Sorry, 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 sorry. Uragerageza kwihangana ariko. Nibwo uwo muntu yaje kubikora gutya, ariko ngewe ntabwo numvaga ko ashobora kuntera inda. Urumva nta kintu na kimwe nabaga nari nsobanukiwe aho ngaho. Wari ukiri muto. Nari nkiri mutoya. Yego se, nari nkiri mutoya cyane, ariko nta gikundi cy'abantu wari uzi nari cyane. nzi cyane ku buryo nari kumenya ibyo bintu. Nibwo yamfashe, aza kuntera inda. Hashize ukwezi mbura imihango. Mbuze imihango, nza gutira telefone, ndamuhamagara, ndabimubwira, ariko we kuko yari mukuru arambwira ngo hari igihe itinda. Urumva nanjye narategereje. Zera gutya. Byizera gutyo, ndayibura. Icyumweru cya mbere kirashira, icya kabiri, ku cya gatatu nibwo yampaye amafaranga, njya kwa muganga, nsanga ndatwite. Ku myaka 17 usanga uratwite. Uwo muntu ni ubwa mbere mwari muhuye? Ubwa mbere twari duhuye. Sinari nzi iwabo. Nta muntu nari nzi wo muri famille wenda usibye bashuti biwe. Sinari nzi n'akazi akora, icyo ni icya mbere. By'akazi byo naje kubimenya nyuma. Yeah, waje kubimenya nyuma. None uwo muntu tubwire muri détails, yari umupapa, yari umusore? Uwo muntu Nawe yari Uwo muntu yari umusore. Yari umusore. Afite nko mu myaka ingahe? Yarandutaga, yari afite nko mu myaka nka 29 gutyo. Urumva yari muri mukuru, yari mukuru. Ariko nta Compound. rugo yari afite. Nta rugo yari afite. Nta rugo yari afite nyine, ni kwa kundi umuntu agira nk'igikuriro agatinda wenda gushaka, niko namenya. Ugiye kwa muganga usanga Nagiye uratwite. kwa muganga nsanga ndatwite. Wabyakiriye Numva gute? insi ndangiriyeho, nibaza ukuntu ngiye guhagarika kwiga, nibaza ukuntu papa wanjye ari bubyakire, kuko papa we nta naho nari kubona mbihingukiriza. Sorry, sorry. Ubwo naje kubimubwira, arabyakira, anyereka yewe ko tunari kumwe, arambwira ati: "Ariko ntuzabivuge, kuko ngewe nditegura kugufasha, nditegura Buri kimwe kubana cyose nawe. Buri kimwe ndahari. cyose nzagikora ku bwawe, Kubwawe, yeah. kuko niwe muntu wa mbere umbwiye icyo kibazo." Nanjye kuko ntari nzi ibintu by'ubucakura, narabyakiriye Yakira gutyo nkaho nk'umuntu akubwije nyine ukuri kandi unyereka yarakurutaga. urukundo.